Nongeye rero mbahaye ikaze ni Newsline Rwanda kabisa, njye ndi Emmanuel nk'ibisanzwe rero murabizi ko ari ya makuru ashyushye cyane, ni ya makuru y'ibyamamare n'abahanzi muri rusange, cyane cyane twibanda mu gihugu cyacu cy'u Rwanda rero. Ubu rero noneho tunyarukire hanze gatoya, tujye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Leta Zunze Ubumwe za Amerika rero haravugwa iki? Uwo bita Yoro the Queen yikomye abahakana umubano we na Drake kabisa. Uyu rero Yoro the Queen ngira ngo mwese muramuzi cyane ko ari icyamamare kizwiho gukundana n'abasitari bagiye batandukanye, bamwe bamwita Isley kabisa, bamwita Fiona rero, Fiona Kirenga uzwi nka Yoro the Queen, ukunzwe n'abatari bakeya kubera ikimero cye gikurura benshi ku mbuga nkoranyambaga. Rero yikomye abahakana umubano we n'umuraperi Drake nyuma y'igihe gitoya atangaje ko umwana yibarutse yamuhaye izina rya Drake. Rero mu butumwa burebure Yoro the Queen yashyize kuri Instagram, yavuze ko kabisa ku bantu bagiye bahakana ko ataziranye na Drake, ndetse bakavuga ko ibimenyetso byose byerekana ko abihimba, ati ibi byose byerekana ko ari Photoshop kandi ko ahimba ko aziranye na Drake. Yoro the Queen rero yakomeje avuga ko afite byinshi ashobora gutangaza, ariko atekereza ko abantu bashobora kugirira ishyari. Ati yavuze ko rero aba bantu babona bike ugereranyije n'ibiganiro byihariye agirana n'uyu muraperi Drake. Yatangaje ko kandi paji ye ya Instagram atari iyo gushyiraho amafoto gusa, ahubwo imwinjiriza n'amafaranga binyuze mu kubaka, ati mu kuba akurikirwa n'ibyamamare byinshi cyane, ashishikariza kandi abantu cyangwa se gukanguka bakamwigiraho. Ati rero ariko mwibuke ko ndi hano ngo nkorere amafaranga kuri iyi paje, ntabwo ndi nka bamwe muri mwe mwirirwa musubiza ibintu bibi, ndi gukorera amafaranga ijoro n'amanywa. Rero mutuze, Imana ni nziza, niyo mpamvu mpora mbabwira ngo muyizere. Ubwo rero ni ubutumwa bwa Yoro the Queen. Ati ubu butumwa rero burebure yabushyizeho nyuma y'ifoto imugaragaza avugana na Drake mu buryo bw'amashusho, aho yagiraga ati musuhuze umugabo wanjye. Drake rero uri mu baraperi bakomeye ku isi, ubusanzwe yitwa Aubrey Drake cyangwa se Aubrey Drake cyangwa se Graham rero, ndetse ni na rimwe mu mazina Yoro the Queen yabwiye umwe mu bamukurikira ubwo yamubazaga ko uko umwana yabyaye yitwa. Yoro rero ntabwo avuga se w'umwana gusa mu minsi yashize yagiye agaragara ari kumwe n'ibyamamare bikomeye cyane ku isi birimo umuraperi Drake, Harmonize n'abandi bagiye batandukanye. Harmonize rero niwe yirutse inyuma ye, kuko hari n'igihe uyu Yoro the Queen bagaragaye bishimanye kabisa. Uyu mukobwa yamusuye mu rugo iwe muri Tanzania mu mwaka rero ushize. Uyu umuhanzi ubutumwa bw'uruhererekane yashyize hanze kuri Instagram ye ya story, uyu Harmonize
yabanje kugaragaza Yoro the Queen ari kuririmba indirimbo ye yise Single Again, arangije akurikizaho ubutumwa agira ati uko uba wiyumva iyo utegereje imodoka yawe ya Range Rover. Ati rero urumva ko yamugereranyije n'imodoka ya Range Rover. Ati aya magambo rero yakurikiwe n'amashusho arimo Range Rover ikikijwe n'izindi modoka nyinshi cyane ziri imbere y'inyubako ya Harmonize yise Konde Village. Imbere y'iyi modoka rero yari yanditseho ngo Boss Yolo. Urumva ako kantu. Arangije ati iyo mvuze ngo ndagukunda amafaranga yanjye aba ari ayawe. Yakomeje rero yifuriza Yoro the Queen gukomeza gutera imbere, avuga ko ibyiza byinshi biri imbere kandi ko azamufasha. Harmonize rero yakoze ibintu nyuma yaho muri Gicurasi mu mwaka w'ibihumbi 2023 mu ndirimbo yahuriyemo na Bruce Melody bise Zanzibar. Uyu muhanzi rero yumvikanamo aririmba Yoro the Queen. Harmonize rero niwe utangira aririmba akavugamo uwo mukobwa w'igitangaza utuma ata ubwenge kubera imiterere ye nk'iya Yoro the Queen. Rero mu ijoro ryo kuwa karindwi ku itariki 7 Gicurasi 2023 nabwo Harmonize yatumiye Yoro the Queen kuri Instagram live ngo baganire ku rukundo rwabo. Ubwo rero bari kuri live kuri Instagram, Harmonize yavuze ko akunda cyane Yoro the Queen. Ati impamvu mbizanye hano ni ukugira ngo buri wese amenye ko ngukunda cyane. Rero ni ikiganiro uyu muhanzi yateretanagamo n'uyu mukobwa amusabira urukundo ku karubanda. Ibyo bamwe bafashe nko gushaka kureshya amarangamutima y'abakunzi b'umuziki w'u Rwanda. Gusa ubwo yabazwaga niba umwana we yaramubyaranye n'uyu muhanzi yabiteye utwatsi ndetse akavuga ko atari uwa Drake yise izina rye, nubwo agaragaza ko bafite aho bahuriye. Ni Yoro the Queen rero uri kuvugwa ko ibyo avuga ko akundana na Drake abeshya cyane, dore ko uyu mukobwa azwi ku dukoryo twinshi. Uyu ni umunyarwanda ukundana n'ibihangange byinshi birimo abasitari cyane mu muziki. Twongere rero tubane, kora subscribe ni kuri Newsline Rwanda.